Nyagasani Yesu nabane namwe. Amagambo yo mu ivanjiri ntagatifu uko yanditswe na Luka. Muri icyo gihe Yesu akomeza urugendo n'abigishwa be agera mu rusisiro, maze umugore witwa Marita aramwakira. Yari afite mwene nyina witwa Mariya, akaba yicaye iruhande rw'ibirenge bya Nyagasani yumva amagambo ye. Marita we yari ahugiye mu byo gushaka amazimano. Ageze haraza abwira Yesu ati, "Mwigisha, ntacyo bikubwiye kubona murumuna wanjye amparira imirimo yose, mubwiraze amfashe." Ariko Nyagasani aramusubiza ati, "Marita, Marita, uhagaritse umutima kandi urahihibikanywa na byinshi, nyamara ibyangombwa ni bike ndetse ni kimwe gusa. Mariya rero yahisemo umugabane mwiza udateze kuzamwamburwa." Iyo ni ivanjiri ntagatifu. Ivanjiri tumaze kumva ni ivanjiri tumenyereye, itwereka abavandimwe babiri Marita na Mariya bakiriye Yesu. Tuzi ko Yesu yarasanzwe agenda muri urwo rugo, hari uyu Marita na Mariya ndetse na Lazaro umusaza wabo bigeze gupfa nyuma Yesu akamuzura. Icya mbere tubona hano ni uko Yesu nk'Imana, nk'umwana w'Imana, adaheraho ngaho gusa, ahubwo akomeza kutwigaragariza nk'umuntu, umuntu wemera kwakirwa. Tuzi ko yatubereye urugero rw'urukundo, ariko umuntu bwe nabwo turabubona hano ko yemera gukundwa, akemera kwakira urukundo ahabwa n'abantu. Icyo ni ikintu cy'ingenzi, kuko hageze kubaho igihe hari abantu bavuga bati Yesu yari Imana gusa, abandi bati yari umuntu gusa, ariko tuzi neza yuko Kristo Yesu yari Imana akaba n'umuntu. Ikindi tubona nuko Yesu Kristo agirana umubano mwiza n'abantu, kuba ageze mu rusisiro akemera kwakirwa muri uru rugo. Ariko uburyo yakiriwe turabona mu buryo bubiri buturutse kuri aba bavandimwe babiri, Marita na Mariya. Marita aramwakira mu buryo dusanzwe tuzi bwa kimuntu, arahihibikana kugira ngo yakire neza umushyitsi. Ibyo ni byiza. Mariya we aho kugira ngo ajye guhibikana hirya no hino, we yakiriye umushyitsi yicaye ku birenge bye, ntacyo avuga, ahubwo ateze amatwi, ateze amatwi Yesu Kristo. Icyo ni ikintu gikomeye. Umuvandimwe we abona ko ari mu kuvunika, avunwa n'imirimo yo kugira ngo ategure amazimano n'ibindi, arazaho kugira ngo abwire murumuna we ati, "Ese kutaza kumfasha?" arahitamo kubinyuza kuri Yesu. Arashaka kwigarurira Yesu, arashaka kugira ngo amutere inkunga mu cyifuzo cye. "Ese ntiwamubwira akaza kumfasha?" Kuko yabonaga ntacyo bimubwiye, ntacyo byari bimubwiye, koko kubera ko yabigaragaje avuga ati, "Mariya yahisemo icy'ingenzi, ari cyo kimwe kiriya cyo kutega amatwi ijambo ry'Imana." Abavandimwe babiri baratwereka natwe uburyo dushobora kwakira Imana mu buzima bwacu. Hari abakira Imana bagahitamo gushakashaka byinshi wenda kugira ngo bayishimishe, ariko wenda ntiwabona umwanya uhagije wo kumva ijwi ryayo ndetse no gutega amatwi. Hakaba n'abandi bahitamo gutega amatwi gusa, nabo ibyo gukora imirimo isanzwe bakabyihorera. Byose ni byiza, ariko icy'ingenzi ni uko bigomba kuzuzanya. Nta kibi na kimwe kirimo, ahubwo bigomba kuzuzanya. Ndetse tubona mu ntego iranga ubuzima bwa Mutagatifu Benedigito
n'abamukurikije avuga ati intego yacu ni iyingiyi senga kandi ukore ora et labora senga kandi ukore ntabwo wagenda guhitemo kimwe gusa uhereye muri icyo kimwe ikindi kihorere nubwo Yesu ashyiramo ikingenzi kigomba gukurikizwa ko Maria yisemo neza yisemo ijambo ry'Imana kubera iki ari cyo kingenzi nuko ijambo ry'Imana niryo rigomba kutubera isoko y'icyo tugamije ibikorwa byacu tujyamo bigamije iki igihe bizaba bigamije gufasha Imana kuguma gutunganya isi yaremye ibyo bikorwa byacu bishingiye ku isengesho ku ijambo ry'Imana kuko Imana yatubwiye bizaba ari byiza ariko nibizaba bigamije inyungu gusa tukagenda tukaba abagaragu b'inyungu gusa ntabwo bizaba ari byo tugira amahirwe rero bavandimwe twebwe mbere yuko umunsi utangira tubanza kwiragiza Imana tukabanza kumva ijambo ry'Imana gutega amatwi ijambo ry'Imana kugira ngo duhabwe urumuri rw'icyo tugomba gukora kinyuze Imana ntabwo tugomba rero kuba abagaragu b'ibintu dushakisha mu byo dukora kuko byose ni iby'Imana ibyo dushakisha nibyo turonka byose aba ari iby'Imana ibyo dukora rero bigomba kuzuzanya kandi byose bikaba ibihesha Imana ikuzo ntituzahere muri kimwe gusa ariko tuzahitemo icy'ingenzi kumenya guhitamo kubana n'Imana biduha ubutumwa bwo kwegera abantu bagenzi bacu nicyo rero ivanjili tubwira kuri uyu munsi dusabe natwe kumenya guhitamo dusabe kumva ijambo ry'Imana kuritega amatwi kuricengeza mu buzima bwacu no kubaho dukurikije icyo ritubwira